probability, amahirwe menshi yo kuba ariwe perezida ukurikiyeho w'Ubufaransa. Byari bigayitse kubera ko ari mu kintu cy'igihu cyo guhisha iby'urupfu rwa Paul, kugira gute no gutekereza ngo bavuge bati: "Reka minisitiri w'intebe afungure iriya nama ku mugaragaro." Reka da, igihu kikaza kikajyaho kugeza igihe twe tuzabibukiriza ko ari ihame ko minisitiri w'intebe agomba gufungura iyo nama cyangwa perezida. Bazana ya bandi ngo ningamije ya yindi ngo yo mu buzima, iyo yo muyicunge, muyicunge ntizaducike. Mageragere icyumba cyawe cyo kirateguye kurusha n'icy'abandi bose, cyo cyangije kubakwa neza. None rero uyu munsi rwaza minisitiri w'intebe yaje gukora iki se? Inama nk'iyi ngiyi, aba VIP ubwo nyine ni babandi bayifunguye, minisitiri w'ubuzima hamwe na Gatabazi, aho nibo bafunguye iyo nama, nibo ba VIP b'igihugu, nibo bayobozi bayoboye igihugu. Murabizi ko ku munsi wa mbere inama mpuzamahanga ifungurwa cyangwa ikomeye iyo ari yo yose ifungurwa n'umukuru w'igihugu se, minisitiri w'intebe, préfet, uwo yaba ari we wese, meya, guverineri, uwo yaba ari we wese, ariko akaba ari we uri ku rwego rwo hejuru ushobora kuzayitabira iyo nama, niwe uza kuyifungura. Ntabwo rero uvuga ngo minisitiri w'intebe yaje uyu munsi se nkandi yari ari hese ejo ifungurwa, ejo bundi ifungurwa, kubera ko tubibukije ngo bari kuzi ko ari byo bana. Buri uko nababwiye ibyo ko bari barimo bapigapiga byo gushaka guhuza nyine ukuntu ba Hidalgo bamuhuza na Paul Kagame, nawe mbibabwiyeho ku mugoroba, ngira ngo mwabyiboneye. Amakuru atugeraho 5 kuri 5, amakuru atugeraho 5 kuri 5. Kudacikwa n'amakuru yizewe kandi afite ukuri kirusha inyarwe kuri gisobo kibe, ntukureho, uyigumireho. Amakuru nyamakuru azagusanga, apana ya yandi yikusanya y'ibiki abantu bari décalés. Turababaye uyu munsi, dufite ikibazo nyamukuru, nta buyobozi dufite, abaturage bari gupfa. Ugasanga abantu bavuga ngo baze kuri iyo débat, bazane iyo débat y'imibereho mibi y'abaturage uyu munsi, ugasanga bose bagiye mu tundi tuntu, tudafite akamaro ku baturage, ngo kwesipiyona ubutegetsi abantu. Ibyo se nimba biyobewe? Ntawe ubiyobewe. Nibwo ibyo twahereye tuvuga tuti amafaranga bamenaga mu binyamakuru, mu bacye, ahantu hose, ni muri kugira ngo amakuru yose ashoboka ameza basuvugaho asohoke, amaba abariho abe ahishwe. Iperereza, muzi ko bafite abakozi iperereza hirya no hino, ari naryo hungiye Abanyarwanda bari bafite muri iyi minsi. Ibyo ntabwo ari ikintu gishyashya. Uyu munsi niturebe ikibazo, wa mugani bamubwira ati bafate akantu gato babakinga akantu kugira ngo ibindi bishwanyagurike, bashwanyaguze byinshi. Oya, stop that, stop and stop.